Tariki ya 9 z'ukwa kabiri kuri uyu mugoroba impanuka yabereye mu kagari ka Rango, aho ni mu murenge wa Ruhuha, aho hafi y'ikigo cy'amashuri cyo mu Irango. Ubwo rero ikamyo yaje rwose ya Scania ikubita umunyonzi arabandagara, maze igare yari ariho rirangirika cyane. Ubwo rero aho bahise bamukura bamujyana kwa muganga, ntabwo turamenya amakuru niba umunyonzi yakomeje kuba muzima. Ubwo rero hano ni ku Nzozi TV, hano urakora subscribe, ukore share, like, maze utange igitekerezo cyawe. Impanuka rero zikomeje kugwira hano muri uyu muhanda Bugesera Nyanza ya Butare, aho usanga buri gihe nta gihe giciyeho rwose nta muntu uhasize ubuzima cyangwa se ngo ahakomerekere. Aho ikamyo bamaze kuzifungurira bazemereye kunyura muri uyu muhanda, ubona ko impanuka ziyongereye, bamwe barapfa abandi bakasigara ari ibisenzegere. Hamwe n'ibyo rero turahamagarira abantu ubwo bagomeza kugenda mu mihanda, dore ko no kuri uyu mugoroba rwose twasanze kuri iyo mpanuka, ubwo twahageraga twasanze aho impanuka yabereye polisi yahageze, ubona iri kubungabunga umutekano w'ibinyabiziga ndetse n'abanyamaguru muri rusange babungabungaga umutekano mu muhanda.